Kigali, Kigali bambwiraga, Kigali, Mana yanjye, iyi Kigali yanze ibaye Kigali. Manuke nzanye taci, birangire nsigaranye gatuje. Umunsi umwe n'ipantaro bazayijyana. Noneho abakobwa bari muri Kigali, nintareba neza n'uyu mutwe barawujyana. Ariko ikintu nzi ni kimwe, cyacyo ngiye gukora ni kimwe, ngiye kubifatira ingamba, ngiye gufata ingamba, kuko ibintu umaze kubonera i Kigali, kurya ibyo kurya byabo biragora. Ngaho dodo zigure, kibiriti kigure, ngaho gucana gura, ngaho amazi gura, ngaho kujya mu bwiherero ishyura. Mwana yanjye, ni uguhindura ingamba. Ya. Aba batipe ni ukubangira inyuma, ariko se aba batipe ko nabizeraga bakaba batangiye kumpemukira koko, ubundi abigendera ahantu hose se nibo. Purchase your tracks today. Ibishaka ikibazo bankoze mu bwonko we, ariko reka ngende, reka njye gushaka umwe muri bo. Ngiye kugenda nshaka umwe muri bo, hanyuma menye gahunda uko ibi bintu bikoze, kuko barimo barampemukira. Abantu nizeraga kwe n'imbuto zingana gutya nabahaye akazi kwe. Purchase your tracks today. Sha, uretse ndaza guhangana nabo, reka ngende. Ikibosi cy'ikigome ngo Purchase your tracks today. Cyangwa ni wowe uvuye kuzica sha? Oya, wapi? Dore, do wapi, dore. Ariko sha, nsanze bazivunaguye. Reka, reka. Kuki nabizeraga nabahaga akazi, none mukaba muri kumwemukira? Rwose ntabwo twibye, rwose bazi ibintu zawe, dore. Uvuye kuzica ngo uzihekenye Wapi? Kandi sha, ariko mwana. Icyo muzano wifuza, icyo muzi nabirukanye baracika. Bande rero, akatari wowe na mugenzi wawe muvuyeyo. Reka, reka, ntabwo ari twebwe tubeshye. Njyewe reka mbabwire. Witegeke. Nindamuka mumuperereje ngasanga arimo Utaza twishyura amafaranga yacu rwose turimo izo tutijya. Ikintu nshaka kukumenyesha, urumva ko ndiba wikanga, urikanga izo ntoryi. Mwikanze ya. Izo ntoryi umva nako, reka ibyo tubyihorere, ibyihorere. Ubundi wari ugiye ku haruguru? Inashye nako. Wari utashye? Inashye. Aha, sawa, ndaje mbafatire umwanzuro. Ikintu nshaka rero, ndashaka ko tugenda tukagomera hari ahantu. Urumva? Hari ahantu hera hepfo. Ahahise. Hariya ku mboga zanjye. Ndashaka ko tuhagomera, hanyuma ikintu nzakora nzakikwereka. Uzakinyeka se ni ikihe? We tugende turahagomera, ndakwishyura. Okay, ikibazo uranyishyura. Ndakuranyishyura. Uranyishyura. Ibindi tuzabimenya tumaje kuhuza. Okay, ntari. Agira ngo wari ugiye mu rugo, mwene wanyu ari he? Mwene wacu dore anyuze aha ngaha aragiye. Nawe tugende tumuhe. Dutashye nyine. Ngaho ugenda, genda, genda sha. Twebwe tureke. Ngereka mbabwira, nindamuka mperereje ngasanga ari Dufite amafaranga turimo. Bariya batipe byanze bikunze ni ziriya ntoki size mubonye yiruka azamuka, nibo. Ariko uretse ninjye namwe sha. Tracks.